Nyuma yuko igihugu cya Ukraine gikomeje kurasa cyane ku butaka bugenzurwa n'Abarusiya by'umwihariko mu bice biri muri Ukraine, nyuma y'ibitero kandi karundura byatangajwe mu rukerera rwa tariki 24 z'ukwezi kwa kabiri, abayobozi bakuru ba Moscow batangaje ibikorwa bidasanzwe mu burasirazuba bw'igihugu cya Ukraine. Ibikorwa byahawe izina rya operation militaire, ndetse kugeza amaginga ya bikaba icyumvikana mu bice bigiye bitandukanye by'umwihariko majyepfo ashyira uburasirazuba, ndetse n'ibice by'amajyaruguru ashyira uburasirazuba bw'igihugu cya Ukraine. Kuva Kherson Enerdoga werekeza mu murwa wa Kharkiv, by'umwihariko no mu bice bya Luhansk ndetse na Donetsk bereye mu ntara ya Donbas mu burasirazuba bw'igihugu cya Ukraine. Aho hose hamanitse amadarapa atagira ingano y'ingabo z'Abarusiya, ndetse santimetero ku yindi bikomeje kugenzurwa byimaze n'igisirikare kidasanzwe kibarwa mu bisirikare bya mbere mu isi muri rusange. Amagambo ndetse itegeko ry'ikubago byaturutse i Moscow bitangaza ko Perezida Vladimir Putin yaciye iteka ku bayobozi bayoboye Kiev, by'umwihariko Perezida Volodymyr Zelensky. Ibi byatewe n'uko ku cyambu cya Crimea haje kuba haraswa, bivugwa ko ubwato bw'Abarusiya bwari butwaye intwaro bwaje kuraswa n'ingabo zidasanzwe z'Abanya-Ukraine, ndetse byaje kuba byemezwa n'ibiro ntaramakuru by'Abarusiya TASS, byaje kuba byemeza iby'aya makuru, ndetse bitangaza ko Perezida Vladimir Putin ndetse na Minisiteri y'Ingabo mu gihugu cy'Uburusiya bafashe umwanzuro ndetse ukakaye cyane ugomba gukorerwa Volodymyr Zelensky ndetse n'abafatanyabikorwa be, dore ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umuryango tanu, ubwami bw'abami bw'Abongereza ndetse n'ubwami buto bwa Espagne, bo bose bakomeje gutanga uruhare rwabo ndetse bakomeje kwivanga bikomeye cyane mu kibazo cy'Uburusiya ndetse na Ukraine. Perezida Vladimir Putin aragaragaza ko agace ka Crimea nako kaba ariko ku butaka bw'Abarusiya, ndetse mbere y'ibikorwa yise bidasanzwe by'ingabo z'Abarusiya mu burasirazuba bwa Ukraine, atangaje ko igihugu icyo ari cyo cyose ku mugabane w'Uburayi kizahirahira kujya mu ntambara byeruye ndetse no gushoza intambara ku butaka bw'Abarusiya mu bice bazaba bamaze kugenzura. Kino cyo kizafatwa nk'umwanzi, ndetse ibitero bizahita bitangira gupangwa kugabwa ku bice byari byo byose, bisa nkaho byakoze ku mitima y'abanyaburayi muri rusange, dore ko kuva icyo gihe ndetse Ukraine ikimara guterwa na gihugu na kimwe ku mugabane w'Uburayi cyagaragaje ubushake bwo gutabarira hafi Ukraine ndetse no gutanga ibufasha bushoboka mu kugaba ibitero ndetse no gutangaza intambara byeruye, dore ko ibihugu byinshi byatangazaga ko bishobora kwita bibi ikibuga gifunguye ku ntambara ya gatatu y'isi yose ikomeza kwikangwa umunsi umwe ku munsi, ndetse benshi mu basesenguzi mu bya politiki babonaga ko igihugu cya Ukraine gishobora kuba kigiye kuba imbuga iharuye izatuma ibihugu by'ibihangange mu isi byongera gutana mu mitwe muri rusange. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahise zitabarira hafi, ndetse mu ishusho ya OTAN bakaba bakomeje gutanga imyitozo ndetse n'ingabo zitagira ingano ku butaka bwa Ukraine, dore ko politiki ngari ya Perezida Volodymyr Zelensky ikwigarura bimwe mu bice byafashwe n'ingabo z'Abarusiya bitangazwa ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zaba zifite makaboko karekare ndetse gakomeye cyane mu kuba ibice bigiye bitandukanye by'umwihariko mu mijyi ya Izium ndetse na Kupiansk. Ingabo z'Abanya-Ukraine zaramaze gutangaza intsinzi ndetse zigatangaza gutsindwa gutangaje ndetse gukomeye cyane ku ngabo z'Abarusiya, aho benshi mu bakurikiranira hafi bikomeje kubera ku mugabane w'Uburayi batangajwe no kubona ibyabaye ku ngabo z'Abarusiya zidasanzwe mu bice zari ziri kugenzura. Nyamara amakuru dukesha Minisiteri y'Ingabo mu gihugu cy'Uburusiya akaba atangaza neza ko ku itegeko rya Perezida Vladimir Putin izi ngabo zasabwe gusubira ku butaka bwo mu burasirazuba bwa Ukraine, by'umwihariko mu bice bya Luhansk ndetse na Donetsk mu ntara ya Donbas, aho bivugwa n'ubundi ko hari ibikorwa by'ingabo z'Abarusiya bishingiye ndetse bice bikaba byaramaze guhabwa ubwigenge busensuye. Hategerejwe referendum izemereza burundu ndetse ikemeza neza ko ibi bice bigiye kwigenga ndetse birazahita bijya munsi y'ubuyobozi bw'Abarusiya, iba ari ku muryango w'abibumbye ndetse n'umuryango OTAN uyobowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bakaba batifuza ko ibi byose byamara kugerwaho. Ndetse benshi mu bategetsi bagiye bakomeye ku mugabane w'Uburayi bakaba bagaragaza ko bazitambika umwanzuro uwo ari wose uzatuma ibice by'Uburasirazuba bwa Ukraine by'umwihariko Luhansk ndetse na Donetsk ziba leta zigenga kugeza amaginga. Ubuyobozi buri muri ibi bice akaba ari ubwamaze gushyirwaho n'abayobozi ba Moscow, ndetse nk'uko byaje kuba bitangazwa na Perezida Recep Tayyip Erdogan w'igihugu cya Turukiya, aratangaza ko ibihugu bigiye bitandukanye ku mugabane w'Uburayi bikomeje gukora mu jisho ndetse bikomeje gusembura ingabo z'Abarusiya n'igisirikare cyabo kidasanzwe, ndetse ibi bizateza impagarara ku mugabane w'Uburayi muri rusange mu gihe abayobozi ba Moscow bazahitamo gukoresha intwaro zabo karabutaka mu kwivugana umwanzi muri rusange. Agace ka Crimea kandi gakomeje kuraswa bikomeye cyane na misile za HIMARS za Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba ari misile zizoberewe mu kurasa mu ntera ya kure ndetse zitajya zipfa guhusha muri rusange. Ni misile kandi zikomeje gutangwa ku bwinshi na kwakomeje gutanga imyitozo itagira ingano ku bayobozi ndetse n'abaturage ba Ukraine muri rusange, dore ko ari na politiki ngari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yo gutoza abaturage mu kwirwanaho mu bice bitarafatwa n'ingabo z'Abarusiya, by'umwihariko ibice by'Uburengerazuba bwa Ukraine ndetse n'igice cyo hagati aho umurwa mukuru Kiev ubarirwa
dore ko umurwa wa kabiri mukuru mu gihugu cy'Ukraine Kharkiv wamaze kujya mu maboko y'ingabo z'abarutse ndetse amaze iminsi wumvikana ibitero bigamije kongera kwisubiza ibi bice byagiye bigenzurwa n'abasore ba Perezida Vladimir Putin muri rusange. Ibitero bikabikomeje kumvikana ndetse ingabo z'Abanyayukraine zikaba zitangaza ko ziteguriye gukora igishoboka cyose ndetse no gutamba icyo ari cyo cyose kugeza ku buzima bwabo, ariko bakabona igihugu cyabo cyongera gutekana ndetse cyongera kurangwamo amahoro muri rusange. Benshi mu bakomeje kubireberera hafi politike y'ingari ya Perezida Xi Jinping ndetse na Perezida Vladimir Putin barabona ko bagamije ikintu kimwe muri rusange. Ibi biri kuba rero mu gihe n'umunyanja Pacifique ibintu bitifashe neza, dore ko abayobozi ba Taiwan nabo bakomeje guhangana bikomeye cyane n'abayobozi ba Peke bayoboye imbere na Perezida Xi Jinping, utangaza ko ibikorwa bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Perezida Tsai Ing-wen washyizweho mu kuyobora ikirwa cya Taiwan Ubushinwa bubana nk'intara yabo batazigera bitanga umusaruro, dore ko Joe Biden ndetse n'abademokrate bayoboye Washington bakomeje kugaragaza uruhare mu gufasha ikirwa cya Taiwan mu kwitegura intambara mu gihe bikekwa ko isaha n'isaha Ubushinwa bushobora gutera. Ndetse abayobozi ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika batangaje ko batazazarira nk'uko byagenze muri Ukraine mu gihe Ubushinwa bwa bushoje intambara kuri Taiwan, bazahita batabarira hafi n'imisada ndetse n'ibisasu karabutaka byabo bakarwana ndetse bagatana mu mitwe n'ingabo z'Abashinwa n'ubundi basanzwe bahanganira mu ntambara y'ubucuruzi muri rusange. Biri kuba rero mu gihe ingabo z'Abarusiya mu murwa mukuru wa Kiev Ukraine by'umwihariko mu majyepfo akira uburasirazuba ndetse n'ibice by'uburasirazuba yewe n'uburasirazuba bushyira amajyaruguru akaba ari igihugu cya Ukraine gikomeje kwibanda muri iyi minsi. Ingabo z'Abarusiya bivugwa ko zamaze kwirukanwa kuri buno butaka zirashinzwa byinshi bigiye bitandukanye ndetse ni nako Perezida Vladimir Putin akomeje kohereza ingabo umurengera mu bice by'uburasirazuba bw'igihugu cya Ukraine muri gahunda cye ndetse na operation nshyashya ari gutegura nyuma y'uko byinshi mu bihugu bigiye bitandukanye ku mugabane w'Uburayi bigaragaje ko Perezida Vladimir Putin imbaraga ze zaba zararanye ndetse Volodymyr Zelensky yaba yaragarutse mu isura nshya hamwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubwongereza ndetse n'igihugu cya Espagne. Byamaze kwemezwa na Minisiteri y'Ingabo mu gihugu cy'Uburusiya ko byaje ndetse byinjiye mu ntambara byeruye, rero bikaba byaratumye Perezida Vladimir Putin ahindura imipango yakomeje gupangira igihugu cya Ukraine ndetse aratangaza ko ibihugu byombi Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubwongereza ndetse n'igihugu cya Espagne bikomeje gutanga amafaranga atagira ingano ndetse n'intwaro zikomeje gutangwa ku bwinshi byaba bigiye guhabwa, isomo ritazigera ryibagirana mu mateka y'isi muri rusange. Amakuru tugiye kuba tugarukaho nuko Leta y'igihugu cy'Uburusiya ikomeje gushinzwa bikomeye cyane gukora ibyaha by'intambara mu bice bya Izium Kupiansk ndetse n'imijyi igiye itandukanye uhereye mu majyepfo ashyira uburasirazuba kuzamuka uburasirazuba bushyira amajyaruguru ndetse n'ibindi bice bigize uburasirazuba bwa Ukraine aho n'ubundi ingabo z'Abarusiya zikibarizwa ku bwinshi. Nyuma y'uko umujyi wa Kupiansk ndetse na Izium biherereye mu ntara ya Kharkiv byatswe ingabo z'Abarusiya bikaba biri kugenzurwa gatanu ku kane n'ingabo z'Abanyayukraine muri rusange bakomeje kugenda bavumbura ibyo bivuga ko bibitsemo cyangwa se bitabyemo imibiri y'Abanyayukraine baba barishwe mu gihe cy'intambara ubwo bibice byigarurirwaga n'Abarusiya muri rusange. Perezida Vladimir Putin utaremerera umuryango w'abibumbye ko ari intambara iri yashoje mu gihugu cya Ukraine akomeje gushyirirwamo impapuro zimuta muri yombi ndetse akomeje